ndakunze kanambarire agashapure kanje n'akabiju kanje. Ikaze ikaze amaho kandi wowe uri kuri YouTube nizere ko umeze neza aho uherereye hose, nawe uri kuri Facebook nizere ko umerewe neza aho uherereye hose. Ndabona dutangiye dutinzeho iminota ariko nyine narindi kubibwira abo kuri Facebook kuko niba babanje mvuga ngo uko iminsi igenda yigira imbere tuzagenda dukosora. Numure rero the kickoff show ni buri wa mbere kugira kwa gatanu hamwe nanjye Jane Uwimana kugira ngo kuvuga muri aya masaha biba byoroshye. Ijwi riracyasinziye ariko nagenda ndikangura gahoro gahoro gahoro. Reka rero tubanze dusenge. Burya ibintu byose ni byiza gutangira umunsi n'isengesho. Navuze ngo isengesho rikora icyo bigusaba ni ukuba ufite kwizera mu mutima yuko Imana uri gusenga iguha icyo wasabye, hanyuma kandi uko kwizera bituma usenga uhamya kuko icyo usaba ubudashidikanya yuko cyabaye, kandi harimo no gushima, harimo no kwicuza ibyaha burya biba ari ngombwa kugira ngo ube ntawe mufitanye ikibazo ko ibibazo byo ntabwo bijya bibura, ariko iyo wicujije ibyaha biragufasha ukongera ugatangira, kandi bigatuma nawe ugira ako kanya ko kwitekereza ukavuga uti ikintu nakoze rwose numva ntashaka kugisubira, bikaba byaguha imbaraga nyine zo kutagisubira. Reka twe gutinda kuko hari gahunda nyinshi, hari byinshi turi buvugeho, kandi iminota dufite ntabwo iba ari myinshi. Nongere nisegure ku bantu b'amadini runaka atandukanye, ntabwo isengesho riba rishingiye ku idini runaka uko wasenga kose, kuko idini wahisemo niyo nzira yawe, nawe usenga ukwawe wumva uko bikujemo, kandi nanone bitewe n'aho uri n'ibiguhangayikishije n'uko usanzwe ubigenza, icyo nakwifuriza aho uri hose biguhire. Kazina ryawe Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Nyagasani, nongeye kugushimira muri iki gitondo, nongeye gushimira ko wanshoboje, nongeye kugushimira yuko nkangutse ndamahoro, none mbashije kujya live kuri YouTube no kuri Facebook. Nongeye rwose kugushimira abantu beza wampaye, navuga ko ari umuryango, abantu bari butanga ibitekerezo, kandi ngushimiye abo iki kiganiro kiri bubashe gukora ku mitima yabo, kiri bubashe kububaka. Ngushimiye ibyiza byose umpa, ibyiza by'uyu munsi twatangiye ndi bubone, kandi ndabyakiriye nesiriwe ku izina rya Yesu Kristo umwana wacu, amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Go! Tugiye gukurikizaho icyitwa imyitozo yo gukangura umubiri. Nari navuze ngo iyi niyo ntebe ndi bukorereho siporo kuri Facebook. Okay, ndibaza ko hano turi kureba neza twese. Impamvu rero nahisemo gukoresha intebe ni uko nzi ko ushobora gusanga aho uherereye akenshi abantu bagira izo mbogamizi zo kuvuga ngo urumva ngo kubera yuko ngo ntabonye ahantu hisanzuye ho gukorera siporo kuko ntabasha guhaguruka, abenshi usanga ushobora gusanga nk'ubu wicaye mu biro aho waba uri hose, kuba ufite aho ushyikije ikibuno n'amaguru, amaguru akora hasi ba. Reka ngerageze kwerekana ko kuri YouTube urabona ko amaguru agera hano hasi, nubwo wenda kamera itari bworohe, ariko turagerageza. Reka tubifate gutya. Imyitozo ya mbere rero ni iyo ukangura igice cyo hejuru cy'umubiri,
ndafata imirugo n'amaboko abiri hanyuma noneho imyitozo yose burya igirwa no kubara rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi numvise ko mbaze inshuro makumyabiri hanyuma izindi zo gukora kuzamura amaboko hejuru rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi okay hanyuma impande naho tuhagere iyi myitozo nagukangurira kuyikora isaha iyo ari yo yose mu gihe cyose wicaye buryo iyo umaze umwanya utanyeganyega biba bibangamye ubwo rero aho waba wicaye hose haba mu biro haba mu rugo hari ukuntu uba udafite umwanya wo kugendagenda utari kubasha no guhaguruka ubwo rero imyitozo iragufasha rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi makumyabiri ubu ndi kumva hari igitangiye kugenda mu mubiri amaraso atangiye gutemberaho gato gato mu mubiri hanyuma aha indi myitozo y'amaguru ibingibi ko bikazera turabikora inshuro icumi imwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi imwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi birakaze dore indi kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu icyenda kugira ngo ntihariho akantu ko numva n'ikihe gitangiye kuza hanyuma oke ndabona hasigaye duke dahasigaye duke rwose ikaze kuri wowe uje nonaha ndabona hari abagenda binjira kuri Facebook kuri YouTube murakaza neza muri The Kickoff Show ni Jane Uwimana mu kanya gato turaza kuganira bya nyabyo twari turi mu gukangura imitsi ndavuga yuko ari inshuro icumi none ibintu ntabivamo ariko tuzagenda tumenyera nuko uyu munsi mu gitondo bikaba bigeze kuba twatangiye live dutinzeho gato
iriya myitozo rero aho uherereye hose ushobora kuyikora igihe icyo ari cyo cyose, kuko irafasha gukangura umubiri ukumva yuko hajemo akantu rwose utato umubiri udasinzire, kuko iyo umubiri usinziriye ntabwo ari byiza na mba. Ndebe niba abo kuri YouTube twumvikana neza. Hari ukuntu njye ngira nganira kamera, hari ukuntu njye ngira abaturanyi bakora siporo nkabikunda cyane, nubwo ndi kumva batambutse muri mucaka, sinzi niba amajwi uri bubashe kuyumva kuri live, kubera ko aho ndi ntabwo hari insonoriza, ariko ndabikunda cyane. Uri kumva? Wow. Morale, niba ahantu uherereye ushobora kuba wabyuka ukazinduka ugakora agasiporo nk'uko nguko, ukagendana n'abandi nubwo wagenda uri wenyine, hapfa kuba hari umutekano, nuko uri ibyo bikora ni ibintu byiza cyane. Hari ikindi cyitwa kunywa ku mazi, amazi y'akazuyazi arafasha cyane. Nari mfite inyota. Sante ku buzima bwacu. Niba hari ibyo muri buvuge muri chat, ndaza kubibona nta kibazo. Uyu munsi rero reka duhere ku biri kuvugwa, ibyo nabonye byiriwe bivugwa ejo. Hari inkuru yanshimishije cyane ifitanye isano cyane n'imibereho myiza, ni inkuru yatangajwe n'umujyi wa Kigali, aho bavuze ngo mu mushinga wo kunoza imiturire mu mujyi wa Kigali, ikibuga cy'umupira w'amaguru cya Maison de Jeune Kimisagara, sinzi wenda niba unkurikiye warabaye ku Kimisagara cyangwa warahageze, njyewe ni ahantu nzi mu buto bwanjye tubyiruka, hari ikibuga kinini cyane cyiza ariko gifite ikintu cyitwa ivumbi cy'ibitaka nyine, tukajyayo tukidagadura ariko ugasanga umuntu ivumbi ryageze hano mu mutwe. None ubu ngubu sha iterambere ryaje, kandi ni ikintu cyiza. Niba rero utuye hafi yaho rwose ujye uhagera, nubwo waba uri umuntu mukuru ntabwo ari ngombwa yuko ukandagira mu kibuga, ariko njya nibuka nanone nabaye hafi ya stade iriya y'i Nyamirambo yitiriwe Pele, icyo gihe twajyaga dukorerayo siporo nkabikunda cyane, bikamfasha no kubara, kuko bavuga ko iyo uzengurutse kiriya kibuga cy'umupira atari ngombwa kukandagiramo imbere, ahubwo uzenguruka impande. Naragendaga nkazenguruka inshuro ndumva ari icumi, kuko bavugaga ngo kuzenguruka impande haba hari metero ngira ngo 400 cyangwa 300, ibintu nk'ibyo, ariko nabaraga ku buryo nkora ibirometero 4 byo mu kuzenguruka kiriya kibuga. Nawe rero rwose niba utuye Maison de Jeune wajya uhanyura ukazenguruka ikibuga, ariko nta nubwo ari ngombwa yuko waba uri Maison de Jeune, n'ahandi wabasha kubona icyo kibuga. Bya bindi nakubwiraga, ikintu gishobora gutuma unyeganyega umubiri wawe ukabira ibyuya, icyo kintu kirafasha. Njyewe ubu ngubu navuga yuko n'ubuzima bwiza mba ngenderaho bwo muri iyi myaka, nuko hari igihe mu myaka yo hambere nakoraga iyo myitozo ya hato na hato, kandi n'ubu ngubu biba ari ngombwa ko nyuzamo ngakora iyo myitozo ya hato na hato kwifasha kugira ubuzima bwiza. Hanyuma rero bavuga yuko iki kibuga ngo cyamaze gutunganywa gishyirwamo ubwatsi, n'ubwatsi bugezweho iyo kirebye bugira ngo ni itapi. Hanyuma rero bavuga ko ari mu rwego rwo gufasha abahakorera siporo no kuzamura impano z'abakiri bato, hanyuma bakaba bavuga ko mu cyumweru gitaha kizongera gukoreshwa. Niba utuye hariya hafi rero
umenye igihe iki kibuga kizatahirwa ku mugaragaro we wagenda nawe uhakorere siporo biremewe ntawakubuza. Hanyuma ikindi kintu kiri kuvugwa ubu ngubu ntago navuga ngo ni amakuru yatangajwe n'igitangazamakuru runaka, ariko nemera ko hari abanyamakuru baba bafashe umwanya bakamenya ibiri kubera hirya no hino bakaba bashobora no kubivugaho atari ngombwa ko bakoresheje igitangazamakuru runaka. Iyi nkuru rero nayibonye ku rubuga rwa X rwa Niwe Mwiza Anne Marie, aho yavuze ati hari icyemezo cyo gufunga utubari umunsi wose tukaza gufungura nimugoroba. Iki cyemezo wowe urakizi, aho uri iwanyu cyaba cyarabaye, ndifuza yuko ubimbwira muri comment ahajya ibitekerezo niba nawe iki cyemezo ukiziho, niba haraho wabibonye ko utubari dusigaye tuba dufunze ngo turafunga tugafungura nimugoroba. Iki cyemezo cyafashwe nande? Yabazaga kuri X ati cyafashwe nande, yashingiye kuki, yabitewe n'iki? Ati abacuruzi bararira, wabaza uwabafungiye, hakabaho kwitana ba mwana kugeza igihe urwari yisereri. We nuko nguko yabivuze. Ati abacuruzi bati twabwiwe ko twemerewe gukora kuva saa kumi n'imwe, ubwo niba abandi bafite utubari hirya no hino. Wabaza uti ninde wabigusabye? Bati n'inzego z'ibanze. Ati wabaza inzego z'ibanze uti mwashingiye kuki? Bati baza PSF, niba abandi ni urugaga rw'abikorera. PSF wababaza bati ntabyo tuzi, baza RDB. Wabaza RDB bati iryo bwiriza ntaryo twashyizeho. Anne Marie arabaza ati ninde uri inyuma y'ibi, agamije iki? Hanyuma ariko hakaba hari uwitwa sa uracyaryamye kanguka muri The Kickoff. Niryo zina rye kuri X. Niba ugikoresha uru rubuga ushobora gusanga unamuzi. Kuri iki gitekerezo cya Anne Marie we yavuze ati ibyo nabyumvanye, umuntu nanga kubyemera kuko n'aka kanya uje nakwereka abari kuzinywa bamwe batangiye gusinda. Kandi ubwo ngubwo yabivugaga ejo saa mbiri na mirongo itanu n'irindwi, kuko X yerekana igihe umuntu yashyiriyeho igitekerezo cye saa mu gitondo saa mbiri na mirongo itanu n'irindwi. Ati hari abatangiye gusinda. Se ubundi urumva ibyo byo atari ikibazo gikomera? Ubwo rero nuko nguko bimeze. Ntabwo nzi niba icyo cyemezo gihari cyangwa kuko kidahari, ariko se niba aho iwanyu icyo cyemezo gihari cyangwa wowe ushobora gusanga ufite n'iyo business YouTube ari urakibona ute iki cyemezo? Gifite icyo ubona kizafasha mu iterambere ry'abantu? Uvuga yuko ari kurwanya ubusinzi bumaze igihe buhari. Hari uwavuze ariko ati ibi bintu by'ubusinzi n'ubundi ati ntabwo ari ngombwa ko bibera mu kabari. Ati niba mbeshya muzabaze Bralirwa ko muri mu bihe bya Covid yacuruje cyane kandi abantu batarajyaga mu tubari. Hari Anne Marie yarari kubwira sa uracyaryamye ati mbese uragira uti ibintu byo gufungura saa kumi n'imwe wabirengaho ugacibwa kashi ibihumbi mirongo itanu, ibihumbi ijana n'ibindi? Ati uragira ngo n'ibihuha. Undi ati mvuze aho ndi, aho ntari sinzi ibyaho. Rafiki Jean Claude we yabivuzeho ati wabishyizeho agamije ko tubanza tugakorera ayo tunywera. Nawe ushobora gusanga hari icyo ubivugaho, urubugano rwawe ni karibu. Nawe wagira icyo ubitubwiraho. Reka ibi ngibi twabivuzeho umwanya tugere ku yindi nkuru. Iyindi nkuru nabonye nakunze cyane, nishimiye, yiriwe icicikana ku mbuga nkoranyambaga. Ndabizi yuko ejo atari bwo yabaye, ariko ejo ntabwo twabashije gukora The Kickoff. Mbadeho no kubiseguraho siko ibintu byiza siko ndi kubira ibyuya. Burya rwose gutangira umunsi ukora agasiporo birafasha cyane. Ndumva hano rwose hari utuntu turi kuza, biba ari byiza cyane. Mboneyeho kubiseguraho The Kickoff ejo ntabwo yabashije kuba.
harimo impamvu z'ikirere kitari gitunganye, hari ukuntu imvura igwa ikagira urusaku rwinshi cyane. Ibyo biri mu bituma ngusaba kuba wanshyigikira. Kunshyigikira ushobora gukoresha mobile money, ariko kandi ushobora no gukora ibintu byoroshye cyane byo kuba wasangiza iki kiganiro inshuti zawe, kuba watanga igitekerezo. Burya iba ari inkunga ikomeye, nayo nubwo yaba atari inkunga y'amafaranga ariko iba ari inkunga ikomeye, kuko icyo nkeneye ni uko ibi biganiro bizamuka, hanyuma byazamuka ubushobozi bukaboneka, tukubaka studio nziza ku buryo hatazajya hagira urusaku cyangwa ikindi kintu cyose gituma ibiganiro bitabasha kuboneka. Uyu munsi rero ibiganiro, ikiganiro kirahari, ariko ejo nticyari cyabashije kuboneka nyine, ngira ngo urabyumva uko byari bimeze. Sinzi niba aho ngaho iwanyu naho hari hari kibunda gikaze, hari umuvumbi, imvura yaraguye kabisa. Hanyuma rero nigarukire kuri iyi nkuru siko narinzu ba ID, kubera ko nagiye mu byo gusobanura impamvu ejo ikiganiro kitari cyabashije kuba. Nagiye ko mbona ka video keza cyane k'abasirikare bari gukora ibyo bita graduation, cyangwa se gusoza imyitozo, amasomo igako. Hari n'uwanditse ndumva ari kuri X nabibonye, avuga ati se muzi yuko hari n'ibindi bigo nabyo biba birimo imyitozo kandi nayo isobanutse, ati iyo yiga ko irashimishije, ariko n'ahandi naho iyo myitozo iraba. Nagiye kumva rero umva akarasisi kari kuba mu Kinyarwanda, biriya bintu bifite icyo bisobanuye cyane. Ni ukuri Minisiteri y'Ingabo, congratulations, ibintu mwakoze ni byiza cyane, kuko burya nigeze kubivugaho umuntu atekereza cyane mu rurimi kavukire, mu rurimi akoresha cyane. Uzarebe niyo uri kurota mu nzozi zawe, iyo uri gutekereza ibintu runaka, iyo ushaka gusobanura ibintu runaka, bihera hano mu mutwe, mu mutwe, mu bitekerezo. Ariko iyo ugiye kugera mu rwego rwo kubishyira mu bikorwa, hari ibyo ubanza gushaka gushyira mu magambo. Kubishyira mu magambo rero byanze bikunze ururimi ruza bwa mbere ni rwa rurimi kavukire, ni narwo ubasha gusobanuramo ibintu kuko wumva wisanzuye uko ubyumva. Mbonereho no kugaya abantu njya numva tukaganira, akavuga ngo urumva ngo njyewe ngo ntabwo nzi ukuntu ngo nabisobanura mu Kinyarwanda. Kubw'ibyago byawe rero ugasanga njyewe nzi Igifaransa, nzi n'Icyongereza, numva n'Igiswahili kitari cyinshi. Nti rwose nta kibazo, gerageza ubimbwire mu rundi rurimi. Ati buriya rero ati kera twigaga mu Gifaransa, ati none dutangiye no kugenda tukibagirwa. Okay, niba warakibagiwe ukaba ukoresha Icyongereza, ntacyo bimbwiye mu Cyongereza nacyo kikanga. Ugasanga umuntu nta rurimi na rumwe azi kubera ko yibagiwe ururimi gakondo, Ikinyarwanda. Mbonereho no gusuhuza Abanyarwanda, abumva Ikinyarwanda, bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda aho muherereye hose, kuko nirwo turi kuganiramo. N'ururimi rwiza cyane kandi tujye twumva rutunejeje, kuko nyine ni ururimi rwacu. Kandi ururimi rwacu ngira ngo ujye ubyumva no mu ndirimbo y'igihugu, ko bavuga bati ururimi rwacu rukaduhuza. Ururimi rero ni ikintu gikomeye cyane, kuba rero akarasisi gakorwa mu Kinyarwanda, wawe ni ibintu byiza. Ejo nari ndi kubwira umwana wanjye nti ngo namwe mu ishuri mujye mwibuka ukuntu mwabikoraga, muzongere mube ariko mukora ku karasisi. Nagiye kumva numva ngo kwambara ingofero, ingofero ambara, gukuramo ingofero, ingofero kuramo, biba biryoshye. Ariko njye ndibuka kera rwose turi mu mashuri abanza, sinibuka niba no mu kiburamwaka, umenya no mu kiburamwaka byarakorwagaho bita muri maternelle, aho umuntu yiga mbere yuko atangira amashuri abanza. Twajyaga tujya rwose ukarasisi tuvuga rimwe kabiri, moso ndyo. Noneho ikintu cyasigeje rero ndi kuganira n'umukobwa wanjye, yarambwiye ngo yumvaga avuga moso ndyo, ngo noneho yakumva ndyo, ngo akumva ngo ni ibintu bijyanye no kurya, agahita yumvamo ibintu byo kurya kubera ko bavugaga ndyo, akumvamo indyo. Ariko w'indyo ntiyumve ko ari uku kuboko kw'indyo, kuko nagerageje kumusobanurira ukuntu byajyaga biba mu zindi ndimi, handi bavugaga ngo go left right, left right, agahita yumva ko ni imoso indyo, imoso indyo. Noneho aravuga ngo ngo burya se indyo baba bavuga ngo ni ukuboko, ngo nyine nzi ko ari ibintu byo kurya. Ngo iyo numvaga tugiye gukora ngo parade, kubera ko babikoraga mu Cyongereza, ati njye numvaga ko turi hafi kujya no kurya, nahitaga numvamo indyo ifitanye isano no kurya. Okay,
indyo rero ni uku kuboko baba bavuga moso ndyo ni ibintu byiza rwose no mu mashuri ibyo bintu mu bishyira imbere ariko nubwo mwa mukangurira abana kuvuga indimi z'amahanga ku mashuri kugira ngo babashe kuzimenya mujye munabasha kubagenzura mumenye ko n'ururimi rwabo kavukire ari rwo rw'ikinyarwanda mumenye ko baruvuga neza kuko burya cyane cyane bari abana bakiri hasi cyane mu mashuri abanza no mu kiburamwaka iyo atavuze neza ikinyarwanda n'izindi ndimi nazo ziramucanga ziramwangira kuko niba ababyeyi be bombi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda izo ndimi z'amahanga ntibanazizi none ugasanga urimo uramukubitira kuvuga icyongereza uramukubitira kuvuga igifaransa n'ikinyarwanda atarakimenya ubumuhemukira kandi twibukiranye yuko umwana uri munsi y'imyaka 7 abafite ubushobozi bwo gufata indimi nibura enye icyarimwe akazitandukanya akazivuga atazivanze namba ubwonko bwe buba bugikora neza umwana rero ntiwumve yuko kuba azi ikinyarwanda cyinshi bishobora kumubuza kumenya igifaransa cyangwa bikamubuza kumenya icyongereza ahubwo izo ndimi zose umenye uburyo wasimuha neza umwigishe kuzitandukanya ariko uhere ku kinyarwanda nyamuneka ntiyibagirwe ikinyarwanda rwose umwigishe izindi ndimi ariko ntiyibagirwe ikinyarwanda ingabo rero mwarakoze cyane rwose kutwibutsa agaciro k'ikinyarwanda cyacu kandi byari ibintu biryoshye nuse ku mbuga nkoranyambaga reka ngaruke ku yindi nkuru yasakurishije abantu kandi ni inkuru nayo itoroshye kuko ijyana ku byo kurya kuvuga n'umukobwa wanjye ati indyo nayo ijyana ku byo kurya ni inkuru nayibonanye bwa mbere umurerwa Emma Marie kuri X yayizanye no muri groupe tubanamo mbonereho no kugusuhuza umurerwa Emma Marie ndagukunda cyane uri umugore ujya untera imbaraga hari uko najya ngira gutya akanyandikira ati ko nta kiganiro nabonye kuri YouTube ko nta kiganiro washyizeho ati urabona utadusondetse ati uyu munsi bimeze bite nkumva binteye courage ikindi gihe naba nashyizeho ikiganiro akambwira ati wakoze neza cyangwa hangaho uzahakosore numva bimejeje umurerwa Emma Marie ndagusuhuje n'abagore tubana mu ishyirahamwe ry'abanyarwandakazi bafite ibitangazamakuru WIMOC rwose kuraje ndabemera namwe murabizi ko mbareberaho cyane abenshi barimo ni bakuru banjye harimo n'abarumuna banjye ariko ndabakunda mwese abagore beza kandi bo mugisha iyi nkuru rero ya umurerwa Emma Marie na Ndahiro Valence Papi nawe yayivuzeho kandi aba bose urumva bagenda bajya hirya no hino bamenya ibiri kuba njyewe rwose ntabwo nabashije guhita nkurura ikibazo ngo ntiyegereze ni ibiciro biri kuvugwa by'umuceri umuceri nimero ya mbere wa Tanzania byazamutse ku isoko hirya no hino nanjye mperutse kuhaha ariko kubera ko naguraga ibiro bike bambwiye ko hari amafaranga yiyongereyeho numva ndatangaye ndavuga noke abacuruza detaye buryo uri kugurira ku kabutike hano hafi hari ukuntu bakwifatira ariko ukavuga uti nzakurikirana amakuru menye uko bimeze hirya ariko umuntu haha agura agafuka mita byumva ariho n'aba banyamakuru bavuze ku kuntu agafuka k'ibiro 25 ubu ngubu umuceri ugeze ku mafaranga 55,000 ngo kandi kera waguraga 39,000 bitari na kera cyane ubahangaha bigenda bizamukagaho gahoro no kukiro rero byarazamutse rwose mu buryo bugaragara ni ikibazo gihangayikishije abantu muri iyi poste rero umurirwa Emma Marie yari yavuze ati ibi biciro ati rwose ko biri kuzamuka ku buryo butangaje ninde uri burengera umuguzi biragenda bite hanyuma Minisiteri y'Ubucuruzi yarasubije kuri X iravuga iti Minicom ifatanyije na PSF Rwanda abacuruzi batumiza umuceri mu mahanga n'izindi nzego bireba bari gukurikirana iki kibazo ati uretse umuceri uturuka muri Tanzania ubundi bwoko bw'umuceri buraboneka ku isoko uko bisanzwe abantu bahise basamira mu kirere iposte bati ni gute mudutegeka kurya ubundi bwoko bw'umuceri ati ubundi ko n'ubusanzwe umuceri
wa Tanzania nimero ya mbere uhenda tukaba dusanzwe tugura tuyobewe ku bwoko bw'umuceri buhari ati kuki muduhitiramo ubwo bwoko bundi bw'umuceri hari n'uwavuti nindera Georges n'umuzungu ba hano mu Rwanda ngira ngo afite n'ubwenegihugu bw'u Rwanda yanditse kuri X avuga ati Lucky Rice ati nayo iraharati kandi ni nziza cyane ati kandi kuyigura uba ushyigikiye abahinzi bacu bo mu Rwanda abandi bati umuceri w'umuhindura hari Thailand irahari abandi bati kuki mudutegekiye umuceri yose mubanze mukemura ikibazo umuceri w'umutanzania byagenze bite ibiciro byazamukiye he ninde uzaturengera hari rero Rwanda Revenue Authority nayo yagize icyo bivugaho yaravuze iti kuva tariki ya mbere kugeza tariki 14 z'ukwezi kwa kane hinjiye toni 1,305 z'umuceri wa Tanzania tugereranyije n'igihe nk'iki umwaka ushize wikubye inshuro hafi 3 uko bagira ngo bimvikanishe ko umuceri urahari ku isoko hanyuma emama aravuga ati none se kuwinjiye ari mwinshi kubera icyo uri guhenda aho iwanyu ibiciro by'umuceri bimeze bite ese wowe iki kibazo hari icyo waba ukiziho ushobora gusanga hari indi mpamvu wenda yo gutuma ibi biciro bihenda gusa bavuga yuko bishobora kuba byaraturutse ku kibazo kigeze gusakuza mu minsi yashize aho habaye inama n'abacuruzi batumiza uyu muceri bavuga yuko hari umuceri utujuje ubuziranenge utazajya ku isoko ry'u Rwanda rero byo byabaye ikibazo gikomeye ku buryo abantu benshi bakeka ko ari nayo ntandaro yo kuba ibiciro byazamutse hanyuma rero izi nkuru zose ndagira ngo nkwibutse yuko uzifitemo uruhare na ushobora kunyandikira ukambwira ibiri kuvugwa aho ngaho iwanyu bishyushye ariko bikaba ari ibintu nshobora kuba namenya kuko niba ari ukuri mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu buryo butandukanye cyangwa se hakaba hari uburyo ibyo biri kuvugwa byatangajwe n'ibinyamakuru byizewe cyangwa se byatangajwe n'abanyamakuru dusanzwe tuziho ubunyamwuga kugira ngo utazanshora mu bintu by'igihuhu ugasanga nje hano kuvuga ibintu by'igihuhu ahubwo rero ni ngombwa yuko imanza kumenya neza kuko izo nkuru ziri kuvugwa zaturutse kuri nde zaturutse hehe kugira ngo tubashe kongera no kuzunguranaho ibitekerezo ushobora gusanga nyuma yuko mvuze kuri izi nkuru zitandukanye nawe hari andi makuru uzifiteho bikaba byatuma nabo turi kumwe muri uyu muryango mugari w'abashyigikiye tubeho neza TV nabo bagira icyo biyungura ubwo rero nakubwira ko ibiganiro bikomeza online mbere yuko dusoza hari umuntu watugishije inama nshaka kubabwira hanyuma ku manywa ndagenda nakira ibitekerezo byanyu bitandukanye tuzongere tubivugeho ejo ariko ku manywa ndaza no gushyiraho indi nama ikindi kibazo umuntu watugishije inama kugira ngo ejo tuzabigarukeho byombi hanyuma noneho ku minsi izakurikiraho tujye tuba dufite ari ibyo bibazo ndetse n'inama mwagiriye abantu ariko bitabujije ko tuzajya tunagaruka online tukareba inama mwagiye mutanga kugira ngo nazo tubashe kuzigeza kuri banyirazo aravuga ati rero njyewe ikibazo ngifitanye n'umuhungu w'inshuti yanjye n'umuhungu undembeje kubera ko ansaba amafaranga ati sinzi uko byamugendekeye ariko mu minsi ishize twaraganiriye mubwira yuko ndi kuzigama ndi kwigomwa nkazigama amafaranga kugira ngo nzakore umushinga ugaragara icyo gihe nari namubwiye yuko ndi kuzigama maze kugera kuri miliyoni ejo enye mbabarira ariko hadashize iminsi ahita ampamagara arambwira ngo yagize umushinga ukomeye ni business abonye yo gukora ariko imusaba amafaranga arampamagara arambwira ngo mugurize ya amafaranga miliyoni enye ngo ni business
ikomeye kandi ambwira yuko azayanyishyura mu gihe cy'ukwezi kumwe ngiyo business isaba rwose yamaze kugaruza amafaranga. Umukobwa ati naramubajije kuri telefone ambwira ko atabasha kubimbwira, atabasha kunsobanurira, atariko akaba ashaka yuko muhaye amafaranga kubera ko ari ibanga, ati hanyuma uwe nkazabona anyishyuye. Ubwo rero ngo babivuganye kuri telefone, undamubwira yuko bahura, umuhungu araza barahura, yongeye kumubaza aramubwira ati njyewe ndaguha amafaranga ariko umaze kunsobanurira neza, ngo yageze aho ngaho arikubura aragenda. Ati hashize icyumweru tutavugana kandi nta munsi ubundi washiraga atampamagaye, ati nageze aho ngaho mbona yuko ari ikibazo gikomeye nanjye ndamuhamagara. Ati maze kumuhamagara yanyitabye nyuma y'igihe, kuko namaze igihe muhamagara telefone ikikupa nkongera nkamuhamagara ikikupa. Ati hanyuma nyitabye arambwira ngo mba ndi bize, mba nkuze, ndi gushakisha amafaranga kubera ko wayanyimye. Umukobwa aramubwira ati ngwino tubiganireho. Ngundi aramubwira ati ntacyo kuganiraho gihari, atahubwo wowe niba bidakunze umpe nibura miliyoni ebyiri. Umukobwa akavuga ati ko amafaranga atandukanya abana n'ababyeyi, agatandukanya abavandimwe n'inshuti, njyewe aya mafaranga ninyamuha ko tuzabipfa nabigenza gute? Ati kandi no kuyamwima nabyo ndabona tugiye kubipfa. Ati none mungire inama, ayo mafaranga nyamuhe koko? Nkizere nyamuha amafaranga nabitse imyaka yose, mbigenze gute? Reka rero dusoreza ahangaha, ndabona gahunda zatinze. Abaje none ahanda baramukije, mbabwira yuko ikiganiro The Kickoff Show kizasubira ku munsi w'ejo, ariko nkwibutsa yuko ushobora gutanga ibitekerezo byawe kugira ngo nabyo bizagarukweho ku munsi w'ejo, kandi n'uwatugishije inama nawe ibitekerezo wamuha inama wamugira araba ayibona. Reka rero bashimire aba kuri Facebook, sawa, aba kuri YouTube, namwe umunsi mwiza.